mumbara soya sinamina amezi chenda wivera munda changwa karenga ho ukaza mwisuga gomeza urugendo ubwo rero ukamuravutse. Ihorere buhinja wanje, ihorere kibondo cyanje, ubu rero utangiye gahunda, ubuzima ni buva mu nzozi, nta nubwo buva mu kuzindazinda, ubuzima bwiza burategurwa, ubuzima burararira. Imani iba yaramaze gusinya, ukuzaba umaze kuvuka, ukava mu bwana ukava mukuru, ukiga amashuri ukaminuza, ukagenda amaso kari kirenga, ubuzima ni uva mu nzozi. Changwa si modoka ukagira amazu meza n'imitungo myinshi ugahora n'amahoro n'imiryango ugasanga isi mwarahuje urugwiro ubuzima ni uva mu nzozi nta nubwo buva mu kuzindazinda ubuzima bwiza burategurwa ubuzima burararira ukora neza unahari yombo gira neza ugende uzayisanga imbere. Ugashimira Imana yabiguhaye icyo uzaba cyo muragendana buri muntu wese agira umugisha we buri muntu wese agira impano ye buri muntu wese agira inkomoko ye. Uwo bavuga ibigwa muhinde natunguranye ku rugamba rw'inganzo z'ubuhanzi utaramenya n'ibyo tuzibwira iruti ndirudatinya ndirudatsingwa ku mugambi mwiza intego yanjye no gutera imbere iryo umugabe muhinde werarisi cyembe nyamajwi metre mbone system ubuzima ni uva mu nzozi nta nubwo buva mu kuzindazinda ubuzima bwiza burategurwa.